Buriya puresha, buriya ntumbeshya, ukaba umfatiranye. Cana iyo bose akira kuri rutazabima. Niko bavandimwe bene data, muri mubiki? Mukanguke toto ngawe, muri mubiki we? Mukanguke ko mureba wagira ngo mwageze mu yindi si. Bimeze bite we? Ni mukanguke, bimeze bite? Yaba iki gihe cyo mubyuka, kanguka we sha, urasinzira iki sha? Kanguka, uri mu biki? Kanguka, muri mu biki? Aka gacumindiramo nirurangiza, kandi ntibyoroshye kukavamo. Niko ushaka kudutuka? Wa. None ni iki? Ni ukubagira inama. Utugira inama se uraturuta? Uyu umusaza, imvi si uruhinja, uyu si umusore, si imvi si umwangavu, nose urutugira inama nkana? Oya, mujyemo. Kumvira injere cyangwa injenjere. Murapiki buno. Mvingegera nayo ngera dutuka, uradutuka, uradutunze, wantumbiwe niwe watunga wabona ibiduhagije. Iki gikundi nirirwamo kizankiza cyangwa kinyice bihwaniremo. Ntibemera ibya caci, ntibajya no kwa haji, ukibibakoza bakwita ipanji. Reba ko Nyaneza ahetse urubuto gusa, ninde uzakwira? Abasha tangiye kudusuzugura, reka tukwereke ko turi abakristo. Aha hari indakemwa, hari gorira, hari kasese, tukubatirisha iyihe? Skol kwibagirwa n'iyawe. Ndumva ariyo twamubatirisha. Bafitanye bifu na soda banga. Kurekera, kurekera. Umva, banza unyihere nitsirikire ibitsiriko byawe natsitswe n'abatsitsi bo kwa mutsiritsiro. Sha soti, reka twiririmbe ntituririmbe. Bafitanye bifu na soda, banga kumbona ndi soba, batisha gotomera utazaba imbwa. Eh Bosco, birakwiye ko udakwiye kubasoba rwose. Eh, natwe reka niko twisanze. Asa amashaka dogo Bosco. Enywa. Enywa sha, utazaba imbwa, ndebe ko uzakora undi muzigo. N'ubu umuntu w'umugabo indi ngoma izaze twe. Amashaka dogo. Ntabwo utica umuntu, reka mwere siko. Yesu we! Wasamukishije iki? Reka tumwereke sesi. Inzoga burya ni inyarwanda. Inyarwanda. Narenze ko ari inyaziya. Sha nanjye ni inyarwanda do. Koko. None si umuzi ko izi ari inkongomani? Reka tuzinywe. Zinywe, nawe wapfuye arihuse utazinywe. Apfu wapfutse agapfu wavutse. Apeti mwese kandi. Apeti ku nzoga. Eh, noneho niyo Bosco si neza. Mapi ya puresha, buriya ntumbeshya, ukaba umfatiranye. Cana iyo bose akira kuri rutazabima.